Noneho nganiriza abantu bize itangazamakuru, bavandimwe, inshuti zanjye mwize itangazamakuru, mukaba muri aho ngaho ngo mutegereje akazi muri traditional media, ngo murashaka akazi ngo kuri Radiyo Rwanda, Televiziyo Rwanda, ngo murashaka akazi kwa KNC, ngo murashaka akazi hehe na hehe. Social media ziri hano, social media. Muri aho ngaho gusa uri umushomeri, uri aho uri gutembera gusa muri giti. Ahangaha kuri social media hari amafaranga. Mwireka amateur babarushe gukorera amafaranga kandi ibintu mwarabyigiye, muzi icyo gukora, mukaba muri aho ngaho mutegereje akazi. Muze mwikorere. Ntabwo social media ari izo gupostinga amafoto gusa n'utuvidewo mubyina. Social media no kuba washyiraho ubumenyi bujyanye n'ibintu wize, ni ibintu mukwiye kuba mumenya yuko biri kwinjira.